Dore ndicaye, dore ndicaye. Munini. Ase bari Abanyarwanda bakikira he koko? Bari Abanyarwanda bakikira he? Mbese uragurisha isambu, uzajya uhinga he? Urashaka kwigira nk'aba bandi b'Abanyakigali se, ngo uzajya uhinga mu mifuka? Tukumanure. Amba mudugu, ngewe munyemere nzamukubite rimwe ryonyine. Uzi ko icyo ngicyo ari n'ikiburu uba ufite? Ubundi wabanza akakugenda, akabanza akagushyiramo ukumva. Reka nze ariko nguhamagare, ndabona utarimo urumva neza n'ubundi. Ese mudugu, ngewe Reka mbabare. mpamagare gitifu, ngenda ndabona hari bisa nkaho waciye amazi. Mbabara gitifu, mwihorere, mwihorere. Uko byatangiye. Umva nkubwire, reka nkubwire. Umva nkubwire. Icyo kiriya cyangombwa nutakimpa, nakwica n'izina mu y'Imana. Wageze ubundi ukakiramba. Umva. Ubundi ngiye ubundi mu mazi igihe. Njye kiriya cyangombwa ndagishaka. Uragishaka se? Wagiye Njye ndagishaka kiriya cyangombwa. Njye nutakimpa ndakwica n'izina mu y'Imana. Ubundi se wagiye kukiramba? Ati ubundi reka nkubaze. Umva nkubwire. Uru rugo ni urwanjye, si urwawe. Imirima yose None se mfite. ntabwo turufatanye? Imirimo mfite yose ni iyanjye. Ni gute Nikuye iwacu se ubundi? Nikuye iwacu. Ni gute unyima icyangombwa Nikuye imirimo ari iwacu. iyanjye? Eh? Ubundi se uragurisha, urashaka kuhamaze? Umva nkubwire. Ubundi umaze. Umva nkubwire. Njye reka nkubwire. Ntabwo njye nzabyemera. Ariko ubundi abantu bantu. Reka nkubwire njyewe. Nkubwira se, ubwira ibi. Njyewe ntabona icyangombwa, ntabwo ururaramo, urumva? Uzi ko wagira ngo urugo Icyangombwa ntabwo ururaramo. Ubundi abantu banabaye. Njyewe hari igihe nzakura bivuna impamo y'Imana. Kandi njyewe reka nkubwire, nashatse umugore w'ikirumbo, urumva? Njye ndakubwira ngo umpe icyangombwa. Cyo kumaza iki se ubundi? Njyewe uriya murimo ndashaka kuwugurisha. Uwugurisha se ngo yakoze iki? Yakoze iki? Njyewe ungisha, ngira kugira ngo ungishe inama y'ibyo nkora. Njyewe uru rugo si urwanjye. None ntabwo turufatanye? Turarufatanyije se? Kuba turufatanyije bivuga ko ari we muyobozi w'uru rugo cyangwa ni njyewe? Tugomba gushyira hamwe tukabiganira. Ntabwo ari ngombwa ngo uzajya uza ngo ngome cyangwa ngo njye kugurisha. Umva rero, njye nimba mu Imana, njye nzakwica, urumva? Njye Ariko nzakwica. twagira ngo ugende. Njye njye nzagukubita ifuni, urumva? Njye njye nzagukubita ifuni pe. Ako yashoka wayishyize he koko ngo nica umuntu? Eh? Wayishyize ngo nica umuntu koko? Njyewe nzakwica umuntu, nzakwica neza neza. Njye nzagukubita ifuni. Njyewe ntabwo tuzongera kubana utamaye kiriya cyangombwa. Nyamara ibi bintu byakomeye. Muzehe, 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 muzehe. Aha wowe uragenzwa n'icyaha, wowe uragenzwa n'icyaha ngaha koko? Aha uragenzwa n'iki? Ndi kwihanira umugore wanjye, ntabwo ari uwanjye guhanga. Uragenzwa n'icyaha ngaha. Ariko se byagenze bite? Byagenze bite? Mukingure ibintu tubyumvikane. Muzehe mufite umugore. Kushimana nyagasani, ibi ni inkuru n'ibikira. Ariko se uyiyama wowe ukubita umugore, ibintu nk'ibyo ntabwo uzi ko babihanira? Oya, mukingure. Muzehe, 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 aba, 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 muzehe. Ariko se mwakingwa tukabyumvikana? Byagenze bite? Umugore ni gukubita ni uwanjye. Ndabizi, ndabizi, nyamuneka. None se ndicaye. Oya muzehe, muzehe, nawe ibyo bintu none. Nyamara yamwishe mwa bantu mwatabaye koko ku bintu nguko byakomeye. Umva nkubwire, subira yaha, si iwawe, urumva? Subira yaha ngaha, ndi kwihanira umugore wanjye, ntabwo ari uwawe. Afite agasuzuguro, nawe asigaye ansuzugura sha. Byari njye nzakwica sha. Ndi kwihanira umugore wanjye, urumva? Mbwira ku rugo, mbwira ku rugo. Umva, uyu ni umugore wanjye ndi gukubita, ntabwo ari iwawe. Aha ni iwanjye. Mbwira ku rugi, mbwira ku rugi sha, mbwira ku rugi. Nabaye kuko. Wa mugore we koko, ngera kamubwire. Ariko Gakwaya, wanabaye koko. Gakwaya, nawe mvira ku rugo. Gakwaya, mvira ku rugo. Muzehe, ariko se mana yanjye, wakinguye niba n'ibibazo byabayeho tukabiganiraho tukabikemura nyine. Ariko se mana, n'ubu byakomeye. Ariko se nyamuneka, nta muntu uri aha hafi ngo dutabare koko? Ndicaye yishe umugore neza neza, acyumve nyamuneka koko, mana yanjye. Ariko se mina koko, ntadutabaye koko, nyamuneka koko. Muzehe, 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 ariko se waretse gukubita umugore kuko nta muntu uri aha hafi koko ngo adutabare koko? Ubwo mwadutabaye koko? Ariko mana yanjye, Gakwaya, nyamuneka mwadutabaye koko? Nyamara yishe umuntu pe. Namwica n'impamo. Ni ukuri akazi yaramwishe umuntu. Mana yanjye, nta muntu uri aha hafi koko ngo adutabare koko? Mana yanjye, ariko ubwo mwadutabaye koko? Nyamuneka mwadutabaye koko? Abantu baricaye, baricaye, baricaye. Yishe umuntu, yishe umuntu, yishe umuntu, ni ukuri kw'Imana. Gakwaya, Gakwaya we! Ko mbona wangara unasakuza, bimeze Tegeko bite? kuri aho ngaho umuntu yapfuye. Inde? Yishe umuntu. Inde? Ariko emaye aramukuze neza neza, amenyo yakuyemo. Oya! Amaye nka ndicaye yishe umugore we. Reka reka! Aramukubise neza, amenyo yahurujemo. Yapfuye! Amaye ahubwo se bakirahumeka. Ariko Mana nyagasani we, kuva kare, kuva mu gitondo, kuva mu gitondo ko. Muzehe, ndica. Ndicaye we. Ako ndica urongeye. Urongeye. Wahereye kubita uwo mugore koko, na n'ubu na zino saha koko. Uwo mugore umuzizi iki? Aramwishe, yamwishe, amenyo ntagifite neza neza, nta n'ubwo uriya mugore azongera kugira. Reka reka. Igihe yaramuhunda. Kingura nibyo, kingura. Ibintu ntabwo byagarukira. Kingura. Ngiye guhamagara mudugudu. Hamagara umuyobozi, hamagara umuyobozi, hamagara umuyobozi. Adakingura. Ndica, kingura. Uwo mugore muve. Wakinguye muzehe? Wahereye, wahereye mana. Marigari, marigari, marigari. Marigari, uracyafite amenyo? Ca hejuru mwana. Aho ubwo ngubwo nusiganye ibihanga koko. Uracyafite amenyo, marigari? Hejuru. We bayamazemo amakuru kuko ubu ngubu ntabwo. Marigari. Reba, reba, reba. Marigari. Bakanita. Manuka sha. Ubonye ufite amenyo, ubonye ufite amenyo. Asigaranye ibihanga. Bayamaze. None iyi ntambara yahereye ryari? Ako ndica, ndica. Bayamazemo. Iyi ntambara yahereye Uwo ryari? mugore, uwo mugore umuzizi. Ariko mwana, ubwo ntabwo uzongera kugera ku kabaga koko. Mugabanye umutekano mu rugo rwanjye, urumva? Uwo mugore wavushije ibase y'amaraso. Ndicaye, ndicaye. Umugore ugize ingumba. Ntabwo ducika, dore igihereye mukubita. Bidutera n'agahinda. Yewe! Ni ukuboko yakuvunnye. Mbese uzongera kubyara? Urugi mwarukuyeho. Murukureho. Namuzanye mudugudu. Uzongera kubyara koko? Hano habaye. Umugore ndicaye yakubise umugore ntakibyara. Nose kadakingura, habaye. Hariya yamugize ingumba, yamugize ingumba. Wakinguye muzehe? Ingura umuyobozi mudugudu. Mutuze, mutuze. Itaba mudugudu. Mudugudu yaje. Mugabanye. Ngwino, ngwino hano. Mugabanye urusaku mu rugo rwanjye. Mwumve mudugudu ari mwumve. Hano habaye. Aha ngaba baje gusakuza mu rugo rwanjye. Baje gusakuza mu rugo rwawe natwe Bateje byabaye. umutekano muke mu rugo rwanjye. Umutekano kandi wabona wa mugabo wawe wongeye. Yakubise Wabona wongeye. Uriya mugore urabona ari guhumeka? Uriya mugore urabona ahumeka? Nta mahane ngira pe. Ubona guhoza uwo mugore ku nkeke Njye ni batazagufunga. ukuvuga ngo rero bateje umutekano muke, ngiye kumva mbona baguye ahangaha. Ntabwo Rero sinzi icyo bashaka mu rugo rwanjye. Wakubise Ntabwo umugore uzi ko wawe. abagore bahawe ijambo. Wowe baramutse bagufunze wibwira ko wavamo? Kandi ntawe nakubise. Ntabwo wavamo. Nta mugore nakubise, uzongera Umugore ni uwo kubaho. Uwo mugore ari kuvuga. Asa ari kujya he? Uwo mugore ubwo ari kuvuga. Wa mugani. Oya, tugende. Ubwo se azongera kubyara? Mwigire hino muze ducure urubanza, mwigire hino. Ataducika, ataducika. Mwigire hino. Umugore ntagihumeka. Mwigire rwose. Yewe umva. Iyi nka zigikubitwa, murakubita umugore. Njye n'umugore wanjye tubanye neza. Tuza Ntabwo gake. mubibona. Tuza gake twumvikane, sibyo? Sindi umuyobozi. Ni umuyobozi. Tuza gake rero twumvikane. Nta kibaye. Ikintu kigiye kumanura nkanjye nka mudugudu. Bakampuruza nkazanga ntabwo byari byoroshye. Ni urusaku rw'abo Ibintu ngabo. byananiwe gukemurwa n'abaturage, bakarinda ubwo bampamagara ni uko wari wabarembeje. Ubwo wabona wakubise uyu mugore. Mugoroba nagukozeho. Si ukumukubita. Urabona Yamwishe. umugore wanjye namukozeho. Kandi Nawe nakozeho. urabizi neza ko umugore ari uwo kubahwa. Umugore aragutekera, umugore akagusasira, umugore akakumesera. Ni gute wirirwa ukubita umugore? Ibyo njya kumukura iwabo nari mbizi. Ese Njye nawe nakozeho rero. Nyine umva twumvikane, baramutse bagufunze wibwira ko wavamo wowe? Harimo no gufungwa se? Ngo harimo Ariko no nawe kugira gute? nakozeho mugore we nababwira ariko. Ubu arasata niwamukubise ku gikuta. Izi ni imbyiro zo mu gikoni. Wamugize ingumba, urumva? Ni imbyiro zo mu gikoni. Bagiye kuza ry'imifupa gusa yaryaga iroti. Afite amenyo se? Agabanyije koko, njye nigeze gukora. Agasosi konyine. Si ubu ni aba baturage nsigaye mfite. Yicaye na rakope. Ubundi ntabwo azi uwo azi kuvuga, yavuze niba Umajije kunanirana. Ase nanirana koko, umugore wanjye si nguyu, nababwiye niba namukozeho. Nimba wamukozeho, none se ubu ngubu yicaye ahangaha yigunze, nta kintu yabaye. Ariko muze, urimo urabihakana, uri guhakana ko wakubise uyu mugore n'inkoni zose wamuhondaguye. Njyewe nawe Kandi nakozeho. unakubita urushyi muze, iyo mekero cyagabanya. Njyewe nawe nakozeho. Iki Ntawe ubu nakozeho. ngize igicucu njyewe. Ubwanjye njye ntiyizi urimo uramuhondagura nize nk'ingoma y'abaporoso. Ntabwo utangira kumunika. Njyewe umugore we nagukozeho. Ndicaye wambaye. Nicumajije kunanirana wa musaza we. Aza mana yanjye. Ubundi abasaza b'iki gihe sinzi ukuntu basigaye bameze pe. Njyewe Ubu ngubu kubona urifashe nakubuze. Urananiranye muri iyi sibo koko. Aza mana yanjye koko, aho ibibazo byose Ku buryo namutwara sibo byamunaniye gukemura ibibazo byawe, nkarinda kwizira njyewe ubwanjye mu mudugudu. Aho se mugore wanjye wagize icyo ubabwira ko nigeze nanakurya urwara koko? Njye Kandi nigeze wowe ushobora gukora- kuzajya gufungwa. Gufungwa se? Oya, gufungwa hoya, oya, gufungwa hoya, oya rwose. Ubu Njye nta muntu ubu naguhamagariza, nguhamagarize. Eh? Nguhamagarize. Aze koko. Njyewe Ngiye guhamagara gitifu akazana na daso, kuko imyitwarire usigaye ufite mu mudugudu ntabwo ari myiza habe na gato. Ase nakoze iki koko? Ko umugore wanjye ntawe nakoze. Ubu se urimo guha rugero ki abandi basore bagiye gushinga ingo? Njye ariko rero muri kumbeshya. Urumva ubundi si ubwo message urimo waba urimo urabaha ni iyi? Aramutse aje agasanga ubu se nk'uyu nguyu uje kukureba n'aba ngaba bose baje kugutabara, urambwira ngo ejo bundi niba wubaka urugo bizaba bimeze gute? Njye rero abangaba baje basakuza koko, nangize ngo babonye umujura. Bakagombye kukureberaho, ariko kandi urimo urahakana. Njye Kandi uyu ntabwo mugore urabona ko afite ikibazo. Madahaguruka. Umugore wanjye rwose ntabwo namukozeho. Haguruka uze tuganire, umbwire uko byagenze. Umugore wanjye Ntabwo reka uri gutinya ndagukunda. umugabo wawe kubera ko muri Ndagukunda reka, ntabwo nakubabaza. Muze umaze kunanira. Umva mbabwire mwa bagabo, uyu musaza nawe amaze kuturambira mu mudugudu. Niba atagira icyo bakora amaguru mashya, azanamwica pe. Saza, mu nama ejo bundi batubwiye yuko afata imyaka yiwe akayigurisha yose ibereye mu kanwa, akajya mu nzoga, akataha yasinze, akafungura abaturage. Abantu bose bafite ikibazo kuri uyu musaza. Ninde wakubise umugore? Ndicaye. Ninde wasinze? Ndicaye. Ninde wibye imyaka y'urugo? Ndicaye. Nihe uruhe rugo rudafite umutekano muri uyu mudugudu? Ndicaye. Ubuse koko ngiye gakora ndabyumva ko ikibazo kiri ni ikihe kibazo? Umva nkubwire, bahamagare gitifu. Gitifu. Bakamuhamagaye, noneho bamara kumuhamagara gitifu akamufunga icyumweru. Nashaka mushemo n'ukwezi kose. Kugira ngo ikibazo kiragere. Ubu se urugero ari kuduha ni uruhe? Ntabwo turazana abagore, ubu wamuzana ubona ibibamo nk'uru rugo. Ndabyumva nk'ubu nshaka kwayo, ndabyumva nk'ubu. Muze arananiranye. Agiye nicaye. Yicaye. Agiye kunyara. Ubu ntaducitse. Araducitse. Wabona yumvishemo Ntabwo ibya aducitse. gitifu, ubona araducitse. Aducitse. Iwe. Mubanguke sha, mubanguke. Umva ariko, umva, mwumve mbabwire, mwumve, mugaruke, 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 mwumva, garuka, garuka. Garuka wumve. Ntabwo mwamenya ahantu aciye, ntabwo yaba anyuze mu nzira imwe. Bamwe munyura ahangaha, abandi munyura ahangaha. Duce hano, Muhurize mwana, hamwe. duce hano. Mwirukanke, mwirukanke. Uyu mugabo koko kananiranye, mana yanjye. Mada, gusa waragowe nyine, gusa nyine jya wihangana, ngwino tugende gake gake, wenda aho turi bumufatire nyine ni aho ngaho. Muramubuza se? Muramubuze? Mbese nawe mwabonye? Nawe twamuhize, twamubuze natwe. Murebye neza, twamubuze. No muri ziriya nsina na cya kizu iri hariya twarujemo turamubura. Uzi tugiye gufata uyu nguyu. Uyu muhanda ntabwo twamubura, ntabwo tumubura, tumanuka. Twagiye. Sha! Dore ndicaye. Munini! Ese bariya banyarwanda bakikira he koko? Bariya banyarwanda bakikira he? Umusaza agiye. Ese ko muhagaze? Twamubuze, turi hanaciye. Yewe, mfasha mva mbwire. Bimeze bite? Mbese nta musaza uguciyeho? Uravuga ndicaye. Uwo nta wundi. Amanutse hano mu murongo neza neza. Aha ngaha. Yitsimbye hariya. Sawa. Mva mume. Mukizane, terura sha! Yego sha! Igikorwa cyo guhinga sha! Igihe twaguhinga reba inkotanyi ukuntu urabizira. Mama bariya koko b'abanyarwanda mwe. Ubu muri kumara ayo data we. Muri kunyizerwa ubu muri kumara. Mudugudu we! Yohere twirukansira hari isoni sha! Ubu muri kumara iki koko? Inkweto yanjye uciye. Ako maraya koko we. Ubu koko ubu birakwiye koko. Rajya nkwereke. Mudugudu ibintu bari kunkorera mudugudu rwose ndebera ibintu bari Ubutwari bwawe kunkorera. buragaragaye, nta soni. Ibintu bari Uzi imisozi nirutse ndimo kugushakisha. Ako mudugudu ni mwebwe muri kunshaka iki koko? Ariko uba ubona abantu nta bindi bintu bakora kugira ngo bafate umwanya birirwa bagutaho, birirwa bakwirukanka inyuma. Aza mudugudu wambabariye koko. Uretse nze nkwereke. Mudugudu waza wakinga n'izamba koko. Akoze mwebwe koko mwambabariye koko abanyakubahwa. Akoze koko banyange. Nuko nyine ngubu babyoroheje nta muntu. Umudugudu koko mwabizemo imiyaga. Akira, mfasha nkwereke. Umudugudu koko. Umudugudu. Umudugudu Sura hano. Niyoboke ndacyanga. Tuza, tuza, gira vuba. Tuza wumve. Ndavuze ngo tuza, gira vuba. Wowe uhora wirirwa uhoza umugore wawe ku nkeke, ibyo ngibyo ntibikunyura, uravuga ati reka na mudugudu n'abaturage nze nirirwa mbiruhansa umudugudu wose nasone. Mumbabarire, mumbabarire rwose, mumbabarire. Ceceka, gira vuba. Mvuze ngo iki? Ntabwo mbizi rwose. Yewe, ndi iki? Ndi iki? Uri mudugudu. Ceceka rero tuganire. Ibi bintu byawe ushaka ko bikemukira ahangaha cyangwa tukujyane ku murenge? Ibintu byanjye. Wa mugore wowe. Nakubajije, uyu mugore uramubaza iki? Mudugudu, Ubu wakinga urabona byo. ukuntu wamugize? Urabona ukuntu wamugize? Mudugudu rwose, mbabarire. Umva nkubwire, nakubajije, ibi bintu byawe ushaka ko birangira ahangaha cyangwa ushaka ko bikomeza? Ibintu byanjye. Kandi wa Amatiku mugore yawe, we. intonganya uhoramo n'umugore wawe, unkoza ku nkeke kubera iki? Njyewe reka nkubwire, Nase mudugudu. uragurisha isambu, uzajya uhinga he? Urashaka kwigira nka ba bandi b'abanyakigali se ngo uzajya uhinga mu mifuka? Tukumanure. Amba mudugudu, njyewe munyemerere nzamukubite rimwe ryonyine. Umva ngo Mbabarira mudugudu rwose, mbabarira rwose, mbabarira. Ariko uzi ko icyo ngicyo ari n'ikiburu uba ufite? Ubundi wabanza akakugenda akabanza akagushyiramo ukumva. Reka nze ariko nguhamagare, ndabona utarimo urumva neza n'ubundi. Ese mudugudu, njyewe Reka mbabarira. mpamagare gitifu, njye ndabona hari bisa nkaho waciye amazi. Mbabarira gitifu, mwihorere, mwihorere gitifu rwose, mbabarira. Uremera gukemura ibibazo byawe? Ndemeye rwose. Ibibazo byawe se ubundi ni ibimeze bite? Njyewe. Ibibazo byawe urabizi? Oh, Nakubajije, ibibazo byawe n'umugore urabizi? Okay, ngaho gira vuba ubimbwire ubone kumusaba imbabazi. Gira vuba. Kandi ubundi muba murimo gupfa iki aho byatangiriye? Ni ukuvuga ngo madamu wanjye rero ndashaka kugurisha ibyanjye akambuza. None se nubigurisha, kubona muri kubyara abo bana muzabatuza cyangwa muzabagaburira? Mwasezeranye. Kubyara njyewe ntabwo nkibyara. Ese Narashaje. ntimwasezeranye? Twarasezeranye. Iyo umuntu yasezeranye n'undi, iyo agiye kugurisha ikintu murabanza mukabyumvikanaho. Ari byo yakuye iwabo se? Kuba atarabikuye, ariko wemeye ko musezerana, kandi mu gihe wagiye kumuzana wari umwizeye ko agomba kuba umugore wawe, ukemera ko munasezerana. Ubwo rero ugomba kujya utuza, ibintu byose mukabanza mukabyumvikanaho. Bitabaye ibyo ngibyo umuntu azakumanura. Gira vuba, musaba imbabazi se nyine, gira vuba. Madamu. Ese ntabwo urimo urumva? Gira vuba, musaba imbabazi. Madamu, reka nkubwire, ibyabaye ni Satani rwose yabinteye. Reka ndagukunda, njyewe ndagukunda, njyewe ngusabye imbabazi. Ubu guhera aka kanya ibibazo byari biri mu rugo rwacu rwose, mudugu, mudugu, ntabwo bizongera, ni ukuri kw'Imana. Unsezeranyije ko bitazongera? Ibyongera Ibyongera kuba indi nshuro? Muzanjyane, muzampanure, nta kibazo. Madamu, uramubabariye? Madamu, mbabarira rwose, ntabwo Ariko bizongera. reka nkubwire nawe madamu, ubutaha ubwo niba twongera kugira ngo tujye ari twe tuza kubyirebera, ubwo nyine nashaka azakwica. Ni gute utaza ngo uvuge ikibazo cyawe uko kimeze? Uragira ngo azakwicire mu nzu? Kuko n'abagabo b'iki gihe nta mpuhwe Barataze bakigira. kwivugira ubundi. Mba madamu. Ubwo rero sinzi. Urambabariye, njye ntabwo erega ni Satani iri mu rugo rwacu, naho ubundi tugiye kugenda tuyisengere neza neza. Satani n'uyu mugabo. Amaraso atari kubyumva madamu wawe. Mwabyeyi mwe, nimubyihorere kuko ni agahinda bazanshanze. Mbabarira rwose, ntabwo bizongera. Ndakubabariye. Urakoze madamu wanjye, yo. Ngase kimeze ni. Erega nta n'ikibazo, nta n'ikibazo cyari gihari mu rugo rwacu. Ubundi se mwagiye mubana neza, ko nzi ko urugo rwanyu nta kintu rubuze? Amatiku n'intonganya n'iby'iki koko? Urugo rwacu ni Satani erega utugenda. Ubwo rero ndabikubwiye, undi munsi rwose nta n'imbabazi, nta n'iki, nta byo kugoragoza. Nimba Imana, urakoze pe, urakoze, urakoze, ntabwo bizongera n'Imana, erega Ese ubundi ko ndagukunda. nzi ko urugo rwanyu nta kintu rubuze, ubundi mwagiye mubana neza? Muragurisha mwabuze iki koko? Erega ni Satani ari mu rugo Akira rwacu. n'agakoni kawe. Urakoze rwose rwose, mudugu, wakoze. Ega ntabwo mbanga, ntabwo nanga abaturage banjye, usibye ko mwese muba mwigize nabi, sibyo? Akosha, Kandi mugere muze. mu rugo amahoro. Mugende. Ariko Mugende. ubutaha muze ntuzongere. Ntabwo bizongera pe. Mudogo nawe rero. Nuko nyine. Muze tugende abaturage, murakoze namwe muri abantu b'abagabo. Inkweto yanjye se ni ibigendera. Niko bimeze ubundi.